Nibasimbukire erega shampiyona zacu. Urabona niba barahaye ikaze El Hilal, El Merreikh, zikaza hano mu Rwanda, by'ukuri hari ibyo twazigiyeho kandi bigaragarira amaso yacu, sibyo? Byaragaragaye, hari ibyo twazigiyeho, hari isomo turi gukuramo. Rero twigire ku zindi shampiyona, twakigira nka Tanzania. Si ibintu bishoboka bifatika. Ni ukuvuga ngo derby yaho ntabwo gisifurwa n'umwenegihugu. Yanga na Simba ntabwo zisifurwa Reka, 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 n'Abatanzania. Hari aho biheruka, babakura ahandi, barambuka bakajya ahandi. Na za ziriya kipe zo muri Egypt za Cyane, bakazana abasifuzi mpuzamahanga batari baho, kuko urabona nk'uriya musifuzi wadusifuriye derby. Bamwita Cucuri. Cucuri si umusifuzi mpuzamahanga? Ntasifura za shampiyona, za Champions League, za Confederation, barazisifura, baramutumira. Ariko iyo urebye nka match zigera nko muri ebyiri, derby ebyiri amaze gusifura, aller na retour, hari ibintu yagiye asifura bita ngo no kwiteranya, sibyo? Ibyo rero ntabwo bikenewe. Niba ari ikosa umukinnyi arikoze, muhane, akwiye guhanwa. Niba ari ikosa, niba ari avantage, yitange, iri neutre, yitange, irakwiye. Icyo gihe uba ubaye intouchable, sibyo? Nta muntu uzakublaminga. Twe turaza kureba football hano, ukumva dutangiye kuririmba ngo Abuduru, Abuduru n'igisa. Ibyo ntabwo ari byo, ahubwo turirimbe ngo dukome amashyi, tuvuge ngo asifuye ibintu biri honnête, biri honneur, sibyo? Iyo niyo shampiyona dukeneye. Nisabira Shema yarakoze, yaduhaye ikipe ziturenjinga, sibyo? Ahubwo bazongere nibura indi myaka nk'ibiri, itatu. Nyuma y'iyo myaka, bro, nkubwije ukuri, hasi tuzaba dufite amakipe ane nibura asohokera igihugu hano mu Rwanda. Ameze neza. Ameze neza kandi ari amakipe aryana. Nk'ubu APR si ikoresha ingengo y'imari ihenze? Imaze kubona kuva ino kipe yaza muri Sudani, imaze kubona ko abakinnyi ifite nabo bari hasi, ikeneye gusohoka kugura abakinnyi. Ejo bundi muri mercato ikeneye kugura abakinnyi babishoboye, babibasha, sibyo? Ikatwibutsa ya shampiyona za 2009, ifite ba Ronel Simple, ifite bariya Abanyahayiti bacaga ku mpande baryana. Kirya gihe twarebwa football tutameze nk'abantu bareba muri sudire. Ariko ubu ngubu ntakubeshye, nubwo zino kipe nyine zije zikatwereka urwego rwacu, ariko zitaraza twarebaga muri sudire, nta shampiyona twari dufite, sibyo? Nta shampiyona twari dufite. Rero igihe kirageze ngo bagire icyo bakora. Shampiyona yacu nibashaka ko ari aho tugera, nibace dukine football. Football ubundi baravuga ngo football ntabwo ari, si mu cyumba ikinirwa, ni mu kibuga, imbere y'amaso y'abantu, imbaga nyarwanda, twe tukareba football, sibyo? Naho ibintu byo kuza gukina ibintu biri kandanda, ntago mbyumva nk'ukuri, ntago mbyumva nk'ukuri. Nibadushakire abasifuzi kuri finale, badushakire abasifuzi babikwiye, yava i Burundi, yava Tanzania, birahagije. Wowe icyo ushaka ni uko bazana umusifuzi utari uwo mu Rwanda, utari aba ari we umunyarwanda. usifura iriya derby ya finale y'igikombe cy'amahoro. Ibyabaye mwarabibonye ejo bundi, ni urugero. Ariko se Nyamashi, uyu munsi Abuduri ku mukino w'uyu munsi na Gorilla ntabwo yasifuye neza. Ya Abuduru, buriya hari ibintu byinshi najya nkunda kugarukaho. Abuduru n'uriya musifuzi wari uri hano Wo ku kw'iyi ruhande, côté ya hano, yari umusifuzi wa hano kabiri. kw'ibi byapa bya hano, umusifuzi wa kabiri. Bariya ntago mbasaba ibintu byinshi, ariko nabakura ku ikarita. Hari ahantu Ukabahanagura neza nabaha burundu. ibihano pe. Umve, nabaha ibihano. Kandi Abuduru ntago ari ubwa mbere abikoze. Njye ntago mbivuga nk'umukunzi wa Rayon Sport, n'umukunzi wa APR wese mwahura yakubwira ngo Yari Abuduru bitagenda, yabitubwiye. hari amakosi. Yabitubwiye rwose, aravuga ati aba basifuzi barimo baratwangisha football yo mu Rwanda. Just niba yabikubwiye ari umukunzi Umu wa APR yambaye APR, jezi za APR rwose. njyewe nkabigarukaho ndi umukunzi wa Rayon Sport, urumva njyewe mba nahanye ibikomere kandi ntagatahanye. Ubundi iyi Gorilla mba nyisezereye ku bitego 2, aggregate y'ibitego 3, kuko hano mba nyiteye 2 biri honnête bigaragara. Ariko ntabwo bikunze nyine, sifure yabaye sifure, wagira ngo yari afite ibintu by'ibifurumba by'ibifaranga mu masogisi, wagira ngo yari afite telefone iri kumuhamagara buri kanya. Yaramaze nk'umwe wavuye muri Mayigeri. Ni izina Hari uwavuye muri ry'Imana. Mayigeri Hari i ibintu narebaga nkikanga nkavuga, ndetse uriya mujama hari ibintu biri bimuremereye by'amafaranga ari kwikanga ko bituma agazigura. hari ibyo bamuhaye, ati ibi bintu reka bitaza kunkoraho. Ngiye byagezeho ndabyibaza, birancanga pe. Ariko nyine ni football, ariko babihindure. Nyamashye, nyuma yo gusaba ko wenda abasifuzi bo mu Rwanda batakongera gusifura derby, bishoboka ko. Byakumvwa cyangwa se ntibyumvwe, biramutse bitumviswe bagakomeza gushyiraho abasifuzi bo mu Rwanda, ntabwo bizabice mu mutwe ugasanga bikuriyemo ko batakaza match yo ku Gikombe cy'Amahoro? Oya, ntawe ndi wo kuvuga ngo wenda ngo bahite babihindura byihutirwa, ariko bishoboka ku bufasha bwacu, ku busabe bwacu. Erega nitwe ba sportif, sibyo? Dukoresha ingengo y'imari, bro, irenze ibyo dukora muri ino shampiyona, sibyo? Abanyarwanda tuba dukeneye ibyishimo ku mitima yacu. Bibaye byiza rero, niba bashaka kwigarurira imitima y'abakunzi b'Abanyarwanda, nibaduhe ibintu biri on air, sibyo? Baduhe nyine urubanza rubera ku mugaragaro, kuko gutaha twe tuvuga ngo umusifuzi, ngo linesman, ngo byagenze gutya, bitanabaye. Twebwe ikiri ngombwa ni uguha ubutumwa abakinnyi, sibyo? Niba bitanze kuri ino match, niba baritanze ku zindi, basoje amasezerano, kugira ngo wongererwe amasezerano muri Rayon Sport ntabwo ari ukuryama ngo usinzire, biraharanirwa, bro, biraharanirwa, sibyo? Nutitanga mu gitondo urondoka uragenda, kuko Rayon Sport hari benshi bayiciyemo, sibyo? Bigize baregeje, abo baragiye kandi bari abahanga. Rero buri wese yumve ngo kugira ngo yongererwe amasezerano nicyo gihe ni ugutwara igikombe. Niba atakorongera n'amasezerano n'andi makipe hanze, ubona izindi offre, ujye mu ikipe kubera ko yakubonye. Félicitations ku muntu bita Abedi. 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 Uyu munsi yakinye neza. Kandanda, icyo bita kandanda. Yari arimo neza. Umve, yari arimo neza pe. Yashyize kuri match ya Marine, mwamuvumeraga ugahera. Oya, nyine match zose, nta match ntago zisa, sibyo? Ariko njyewe uyu munsi félicitations kuri Abedi. Umwana bitaga Nijoro Kitogawe rero, impano y'Imana, sibyo? Bariya reka tujye duha abantu indabo zabo kuko baba bazikwiye. Nyamasheke. Umuntu akwiye indabo tuzimuhe. Ngaho tugeze aho ngaho ku ndabo. Hari abakinnyi bari muri Rayon Sport, yaba abari kurangiza akoso baba baje, tukaba turwana gakeya, yaba bari abafite amasezerano, yaba se abari abadafite amasezerano, bibaye ngombwa ko bagushyira Rayon Sport mu maboko, bakakubwira ngo aka kanya gira abakinnyi usora muri usezera muri Rayon Sport n'abo wenda ugumana, wagumana abande, wasohora abandi? Oya, nanone buriya umutoza niwe byose muri ekipe. Buriya narwo navuga ngo ubuyobozi bwa Rayon Sport nibwo bufite dute ku mukinnyi. Umutoza ubatoza buri munsi, babana mu buzima bwa buri munsi, nuba ufite izo nshingano, niwe uba uzi umukinnyi a condition yiwe, niwe uba uzi buri cyose cy'umukinnyi Icyo akeneye. amushaka Gusa nkatwe nk'abakunzi tureba football, ndeba imikino 30 kuri 30, 36 kuri 36, ntaho nsobwa. Ariko hari nk'abakinnyi nanjye nshobora kuvuga ni abakinnyi ibyo bari bakeneye barabitanze, sibyo? Mu bushobozi bwabo baritanze, sibyo? Ndumva nk'umuntu witwa Olivier, sibyo? Olivier. Uwo ni Olivier. Hari umukinnyi wo muri Rayon Sport witwa Olivier? Kwizera. Kwizera Olivier. Kahora. Ngize ngo ni ngize niba ashobora. Olivier. Kwizera. Uriya ni umukinnyi. Ni isanzure. Ni sha, ni inshuti y'Abanyarwanda. Ni byose. Si no muri Rayon gusa, umuzamu wa mbere muri Afurika ngiye mugira Kwizera Olivier, sibyo? Kuko na Sadio Mane yarabitweretse, yaramubwiye ati: "Uri umuzamu wa mbere muri Afurika." Kandi koko nibyo, akiri muri Afurika y'Epfo yari umukinnyi ugenderwaho. Olivier Chimanga wamwongerera amasezerano. Ramazani Chimanga Chilembe. Oya. Chilombo. Bro, gusa nubwo yavunitse ejo bundi, ariko nabonye yaratangiye kugaruka. Ariko ni umukinnyi nawe afite abakinnyi beza bakinana, ni umukinnyi utapfa gucikana ballon, sibyo? Ganijuru we ni umwana ukiri muto w'Umunyarwanda, ni umukinnyi mwiza. Urabona ko phase retour yacu kandi ayikinnye neza cyane, kandi pe amasezerano y'imyaka nk'itatu arayifite. Aho nta buryo, ntabwo yaba ari uburyo kugira ngo Ganijuru yongere amasezerano? Nyamashe ni Ganijuru byagezeho Rayon Sport imutiza muri muri Vision. Bugesera no muri muri Vision. Bugesera. Muri Vision, reka tuvuge ibya hafi. Yagiye muri Vision, Vision iramanuka, Vision imanutse agaruka muri Rayon Sport, agarutse muri Rayon Sport aba inyenyeri. Ntabwo biriya ari kubikoreshwa nuko amasezerano ye arangiye agira ngo bamwongerere amasezerano? Nyamashe ejo bamwongerera amasezerano akongera akaba wa Ganijuru wa mbere wa kera? Ah, hari ikintu ntajya nemera. Iyo ufashe umwana wari waramaze kudepasa abandi, umwana ugeze mu wa gatatu cyangwa mu wa gatanu, ukamugarura mu wa gatatu, ushobora kwirota uruva wa mwana yasubiye hasi par rapport. Kubera iki? Aba asubiye mu bana. Ariko iyo agarutse mu bantu bakuru, wa mwana aba inyenyeri. Abanyenyeri. Ni rwo rwego mfatamo nka Ganijoro. Ganijoro yageze mu wa gatanu, bamusubiza mu wa mbere. Rero icyo gihe aba nawe bimwica mu mutwe. None yagarutse mu wa Ariko gatanu. urabona ko ageze mu wa gatanu, urabona ko abaye inyenyeri. Urabona Ganijoro ni wa mukinnyi ufata ballon muri défense, sibyo, akayizamukana ku ruhande ye, akateye monte, ageze he? Mu kibuga mo hagati, mu ageze mu kibuga, ndani kwa aho akwiye adversaire, kwa kugera. adversaire. Kandi koko ni ukuri, ntabwo wari ukuvuga ngo ni uko akeneye amasezerano. Ibyo kuvuga ngo akeneye amasezerano, na nuriya na Bedi, byose byaba ari kimwe. Abedi rero twageze tukabona imvune ziramusatira, imvune za buri kanya, ariko ubu ngubu ndahamya neza ko Abedi niyo yagira imvune sha, match ashobora kuyirangiza, sibyo? Ashobora kuyirangiza kandi neza. Abedi arimo arakina neza. Nshimira Polisi yaduhaye gift, Polisi yaduhaye impano, umuntu bita Tayici rwose. Didier Mugisha. Didier Mugisha. Awe, ni impano yigendera. Ubundi umukinnyi wese wazana muri Rayon, bro, akumva iriya hu hu, aha uwo mukinnyi ugira ngo niyo wamuzanira aho bandese ba Serge Ramos, yamufunga, yamufata. Nyamashye, uvuye mu mutima wa défense hagati, wabonye Youssou Diagne, ubona Ramazani Chimanga Kirembe, ujya kuri gatatu uhasanga uwo bita Ganijuru Elia, kuri kabiri hari uwo bita Hariho Uwumukiza Obedi, Uwumukiza Obedi, ndetse akwiye kuhaguma. na Nshimiyimana Emmanuel Kabange. Kabange nawe akwiye nawe nta kuhaguma. kibazo. Abo bantu bakwiye kuhaguma, Mu mutima sibyo? wa défense dusangemo Muri Twagiye mutima wa mu défense kibuga hariyo hagati. uwo bita hari Rishari. Hari Rishari we. Hari Rishari Rikao. we ni ndakorwaho. Hari Rikao. Rishari ndakorwaho. Rikao amasezerano arayafite, ndabizi. Aya arayafite, aho ntaho agomba kujya. Uriya Ntarindwa Aimable yavuye muri Mukura. Bo Ntarindwa Aimable, maybe nabo ni umukinnyi uri aha, ariko ni umukinnyi mwiza, afite abo yigiraho. Ya, ni umukinnyi ufite abo yigiraho. Ishimwe Fiston. Bo Ishimwe Fiston we ni umukinnyi akwiye kuba bamushakira indi kipe, bamushakira indi kipe. Abedi. Ajya ahantu akora ahangana. Abedi nawe arahari. Abedi nawe namwongerera umwaka umwe. Ya, namwongerera umwaka umwe. Ya, kubera ko agira imvune ihora yisubiramo. Tony Kitoga. Ah, Tony Kitoga bamuha imyaka 2. Tamwe Ngongo Ruware. Nawe bamushakira indi kipe ku ruhande, akajya mu ikipe ku ruhande. Tamwe Ngongo yigendera. Ya, yagenda nawe. Tony Kitoga ariko we tayari. Kitoga urabona ko uko byasa kose Kitoga, bro, ballon ayifite, ubundi yabonye imikino, barayifite, ntabwo wamukuraho ballon. Aba ari tayari. Ni umuhanga kabisa, ni tayari, kandi n'igihe urabona ko afite speed, arakora yo aho ngaho arahari kabisa. Azizi Basane. Ya, Azizi Basane byasaba kumuganiriza, kuko Azizi Basane ibyo twari tumukeneyeho, tuvugisha ukuri, ntago nyine yabiduhaye, ntago yabiduhaye 100%. Gusa ni umukinnyi mwiza, ariko hanze y'ikibuga nawe iyi phase retour ukuntu imugendekeye, ntabwo imugendekeye neza. Ariko ni umukinnyi mwiza, ni umukinnyi aramutse yisubiyeho, ni umukinnyi wakongererwa amasezerano. Azizi Ya, Basane aramutse ya, yisubiyeho. Basane aramutse ahinduye conditions ze zo hanze y'ikibuga, ni umukinnyi wakongererwa amasezerano. Urundi ruhande hari Asman Ndikumana ndetse na yaravunitse uriya muvandimwe. Ah, Faringange. Agize ibihe bitari byiza kuba asigaje amezi 2 ngo arangize amasezerano, akagira imvune nk'iriya y'amezi 3. Ah, urumva ari muri risque ndende. Gusa nk'ubuyobozi bwa Rayon Sport buramutse bureba kure, kuko ntabwo tubashidikanyaho mu kureba kure, Forongangi bamwihanganira agakira, bakamuha igihe, kuko Forongangi njyewe ubwanjye nka Nyamasheke ntabwo ikosa ryo kuba iriya mvune yarayigize, ntabwo ngewe mushinja, ntabwo namublaminga, kubera ko ngewe nablaminga abantu bamugaruye Forongangi atarakira. Forongangi hari ahantu yari atarakira. Yari ishyaka ry'ikipe. Twagize ikibazo cyo kubura umwataka, Forongangi tumugarura vuba. Iriya mistake niho yaturutse. Tubimwituye rero, Forongangi yadukoreye byinshi byiza, bamuha amasezerano y'umwaka, ariko bakamureka agakira, Sindi Paul agakira Jesus. neza. Bo Sindi Paul Jesus, icyiza nuko akiri umukinnyi mutoya, aracyari umukinnyi muto, ariko nawe afite nk'ahantu yajya agahozaho gukina. Ntabwo ari umukinnyi mubi, ariko afite nk'ahantu heza, amakipe meza bamutizamo batamurekuye, ariko bakamutiza, nabwo bya umwaka utaha yagaruka ari wa mukinnyi mwiza. Iradukunda Pascal. Ya, Pascal. Petit Skol, umukinnyi mwiza, impano yacu rwose, nawe bamushakira ikipe itamuremereye, bamushakira ikipe bamurekure, hantu agenda agakina buri Bamutize munsi. ntibamurekure. Bamutize ntibamurekure. Bamutize agenda akine ahozeho, nyuma y'umwaka Pascal azaba ari umukinnyi mwiza, kandi n'ubundi ni umukinnyi mwiza. Habimana Yves? Mbo Habimana Yves, ndabivugaho ngutera nawe, oya, bamurekure nawe, bamurekure. Bamurekure yigende. Ya, bamurekure. Ntakwiye gusuyaza. Oya, bamurekure. Rayon Sport ifite abazamu batatu, hari uwo bita Sindamwibukara. Ni ukuvuga mu bazamu batatu bahari, Olivier bamushakireho undi muzamu, abandi bari aho bo. Uriya Yves wapi? Ni abazamu basanzwe bakina no muri za Gorilla, muri izo kipe za Muhanga se niba zikiri mu cyiciro. Ni abazamu bari aho. Bamushakireho undi muzamu kuko tuzasohoka, sibyo? Iriya ni imikino y'abagabo, ntabwo ari imikino ugenda ugiye gutembera bya binini ngo indege ntizi. Izasohoka urabyizeye neza? Ese ushingiye ku Eh? kizasohoka? Mfite amanota angahe muri Erega. shampiyona se? Reka Nyamashe, hari icyo utari kumenya. Rayon Sport isaha tuvugana, kugira ngo isohoke, ni uko wenda yasoza shampiyona iri ku mwanya wa kabiri, kubera ko Gusa ntibishoboka. déjà yamaze kugera kuri finali y'igikombe cy'amahoro. Rero Icyo cyo umwanya wa icyo cyo kabiri, igomba umwanya wa kugitwara. kabiri iyi saha tuvugana irusha Kiyovu Sport inota 1. Kandi izo Kiyovu, Rayon Sport ifitanye Ariko wibuke ko umukino na tuzihurira Kiyovu. Finali. Uzi ko uzayitsinda? Iriya niyo finali. Uzi ko uzayitsinda? Kiyovu. Kiyovu. Ku munsi Nta muntu kuri journée Reka yanjye. nkubwize ukuri. Nta muntu wongera Bibiliya mo imirongo, nta muntu uhinda imirongo ya Bibiliya. Ubwo iyi nkuru ntabwo ari ukumva ngo ngo isambaza zishe umurobyi, iyo niyo nkuru. Aho kumva ngo umurobyi yishe isambaza, iyo ntabwo ari inkuru. Kiyovu iyi. Kiyovu. Kiyovu. Nyamasheke. Ku mukino wa nyuma. Bro, nta muntu wongera imirongo muri Bibiliya. Kira birazi kirazi. Kiyovu tayari. Kiyovu. Nyuma yo kuyimanura ku Mumena, urayisubira uyibuza gutwara umwanya wa kabiri. 2010 twayimanuye hariya ku Mumena. Iriya sanduku ninjye wayizanye na Wanyanza na Rwarutabura. Kiriya gitambaro cya mauve bacunze nabi, nuko iri ahantu heza. Ni abashuti bacu, turi abasportifu, ntabwo tuyifuriza ibyiza, ariko hari indirimbo nayiririmbira, nuko ubu ngubu ntegereje guhura nayo. Ubundi iriya niyo finale Kiyovu. Wowe urafata awe, hari umutoza nkunda bita Bekeni, niwe buriya ndamukunda, nkunda amagambo ye. Ariko Kiyovu ntabwo ari ikipe yo kunega ngo izankura ngo ku manota, ndayirusha inota. Kiyovu izakomeza gusohoka. Izambuza gusohoka. Kuko nudatwara igikombe cy'amahoro, Kiyovu ikagutsinda, tayari saison ya Rayon Sport izaba irangiye. Kiyovu imbujije gusohoka, nasubira i Nyamasheke nkagurisha ishyamba, nkaza nkagurira abakinnyi nibura batatu muri Rayon Sport babataka, iramutse ikoze iryo kosa. Aka kantu nzakabike. Ukabike, nzakagusuramo shampiyona irangiye. Kiyovu. Kiyovu imbujije, iramutse ikoze na draw, wenda draw nicyo kintu gikomeye Mwanganya kuri inota Kiyovu. 1-1 n'ubundi bigatuma n'ubundi kuko Rayon Sport irusha Nabwo inota naba 1. nyidepashe. N'ubundi Ariko yadepashe. nabwo ikoze draw, nasubira i Nyamasheke nkagurisha ishyamba nasizeyo, nkaza nkagura abataka babiri. Ushingiye ku ki, Nyamasheke? Nta Kubera ko ejo bakinnyi. bundi yabaserereje kuri hari ingingo. Urwo rwego ntabwo Kiyovu irarugeraho, sibyo? Mm. Niba mbasha kwitwara umutoza ukomeye nka hari ingingo. Wamubonye nawe wishya kuya. Ariko ndamubona, n'ubundi nzakiyuha, nzacika urutoki, ncika akaboko, ariko Kiyovu nyikureho amanota atuma nkomeza gukina imikino mpuzamahanga. Nyamasheke. Yes. Reka ngushimire. Asante Kuko sana. ijambo urangirije rirakomeye cyane, Rirakomeye. nta kindi Uzarimbaze. yarenzaho rwose. Uzarimbaze shampiyona irangiye. Ariko gira icyo usaba abareyo. Abariyo se turi intingingwa, nicyo cyiza. Aho izagwa tuzayigwa inyuma. Yajya mu cyiciro cya 16, uretse ko bidashoboka, twayisangayo. Abareo rero, iyi mikino isigaye niho urugamba rukomereye. Iyi mikino isigaye niho urugamba rugeze gute? Rugeze mu mahina. Rugeze mu mahina. Turi intingingwa rwose. Icyiza ni uko tutazasohoka, turi hano mwapere, hano mu mujyi wa Kigali, saa 12:30 cyangwa amana 2. Rero ndabasaba ko aka stade kaba kuzuye, abakinnyi bacu tukabamotiva, ubundi ibindi ifirimbi ikazivugiramwo abantu, ifirimbi ikavuga. Iby'abasifuzi tukabyima umugongo, bagasifura amakosa, twe tugashaka uburyo tureba iki mu izamu, kuko cyageze mu izamu ntiyagisifura. Reka ngushimire, urakoze cyane. Asante sana. Umugoroba mwiza. Asante, murakoze cyane. Yes, bakunzi ba Zifu Media TV ndetse na Zifu Sport nande na Nova Mind TV. Nova Mind TV. Turi kuri Kigali Pele Stadium amaze kubera umukino wa ½, wari umukino wo kwishyura wazaga ikipe ya Rayon Sport ndetse n'ikipe ya Gorilla. Ni umukino urangiye ari igitego kimwe kuri, ari 0-0, mu gihe umukino ubanza wari warangiye ari igitego 1-1, ariko ikipe ya Rayon Sport birangira igize amahirwe yo kujya ku mukino wa nyuma bitewe n'igitego kimwe cyo hanze. Turi kumwe n'umushyushyarugamba cyangwa se umukunzi wa Rayon Sport, bamwita Nyamasheke, wari ari kuri uyu mukino. Reka tumuhe ikaze atubwire uko uyu mukino awubonye nyuma y'amarira menshi yo kuvuga ko abasifuzi batababaniye kuri uyu mukino. Nyamasheke, tuguhaye ikaze. Bo, murakoze cyane, Jifa Media TV. Ya, nibyo koko, turi hano kuri Pele aho Rayon Sport yari yakiriye ikipe ya Gorilla. Match yagenze neza mu kibuga, buri mukinnyi wa Rayon Sport ku bwitange bwe, ku ishyaka rye, ku bakinnyi bazi ko bari kurangiza saison, benshi bakeneye kongererwa amasezerano. Urumva yari match yagendaga, yari match irimo ishyaka, yari match bari bakeneye kugera kuri finale ngo bahure na ekipe ya APR, nubwo tutazi ibya match y'ejo, ariko Oya, turatekereza ko byararangiye 100%. Match yarengeriye i Rubavu. Hano nuku na Bekeni yarabitangaje ati Umutoza namwumvise ngo nzajya gukora match nsatse ntago nahitabira. Ndabajya gukora Rero ubwo ni ubutumwa buba bwatambutse kandi ni ubutumwa bukubiyemo byinshi ku basportifu, ku bakunzi ba shampiyona y'u Rwanda. Hari harimo byinshi, ni ubutumwa ya kuri Rayon Sport. Ni match inganyije, ikomeje inganyije, ibintu bitari byiza. Ngiye ntakira nk'umukunzi wa Rayon Sport, nk'umukunzi uba ushaka kureba match, kuko narebye match Rayon Sport itembera, Rayon Sport ubona ko ifite ishyaka, inyotewe no guhura na APR, ngo bya bindi byabaye kuri match ya shampiyona bitongera kuba uyu munsi, bitazongera kuba. Rero yari match nziza, ariko dute gake ku musifuzi Abuduru. Uriya musifuzi Abuduru, hari ahantu mba nashyizeho dute. Hari amaherere aba yabaye ari individuel, agaragarira amaso y'abantu. Umwana w'imyaka 6 cyangwa nka cumi n'ingahe b'abana biga kureba football nawe yakubwira ngo ririya ni ikosa. Umusifuzi ukabona atanze avantage cyangwa se ntarisife, arashanje. Biriya ntabwo ari ibintu kinyamupira, sibyo? Nubwo nkomeje, hari ikintu ngiye nakisabira, nkisabira federasiyo, minisiteri, abashinzwe amarushanwa yacu. Hari urwego twama iyi derby yacu imaze gufata irangi, yafashe intera, sibyo? Nibatuzanira abasifuzi batari aba hano, abenegihugu, nibasimbukire. Erega shampiyona zacu urabona niba tu barahaye ikaze El Hilal, El Merreikh, zikaza hano mu Rwanda, by'ukuri hari ibyo twazigiyeho kandi bigaragarira amaso yacu, sibyo? Byaragaragaye, hari ibyo twazigiyeho, hari isomo turi gukuramo. Rero twigire ku zindi shampiyona, twakigira nka Tanzania. Si ibintu bishoboka, bifatika. Ni ukuvuga ngo derby yaho ntabwo gisifurwa n'umwenegihugu. Yanga na Simba ntabwo zisifurwa Reka, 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 reka. n'Abatanzania. Hari aho biheruka, babakura ahandi, barambuka bakajya ahandi. Na za ziriya kipe zo muri Egypt za Cyane, bakazana abasifuzi mpuzamahanga batari baho, kuko urabona nk'uriya musifuzi wadusifuriye derby. Bamwita Cucuri. Cucuri si umusifuzi mpuzamahanga? Ntasifura za shampiyona, za Champions League, za Confederation, barazisifura, baramutumira. Ariko uyu urebye nka match zigera nko muri ebyiri, derby ebyiri amaze gusifura, aller na retour, hari ibintu yagiye asifura bita ngo no kwiteranya, sibyo? Ibyo rero ntabwo bikenewe. Niba ari ikosa umukinnyi arikoze, muhane, akwiye guhanwa. Niba ari ikosa, niba ari avantage, yitange, iri neutre, yitange, irakwiye. Icyo gihe uba ubaye intouchable, sibyo? Nta muntu uzakublaminga. Twe turaza kureba football hano, ukumva dutangiye kuririmba ngo Abuduru, Abuduru n'igisa. Ibyo ntabwo ari byo, ahubwo turirimbe ngo dukome amashyi, tuvuge ngo asifuye ibintu biri honnête, biri honneur, sibyo? Iyo niyo shampiyona dukeneye. Nisabira Shema yarakoze, yaduhaye ikipe ziturenjinga, sibyo? Ahubwo bazongere nibura indi myaka nk'ibiri, itatu. Nyuma y'iyo myaka, bro, nkubwije ukuri, hasuweya tuzaba dufite amakipe ane nibura asohokera igihugu hano mu Rwanda. Ameze neza. Ameze neza kandi ari amakipe aryana. Nk'ubu APR. Si ikoresha ingengo y'imari ihenze. Imaze kubona, kuva ino kipe yaza muri Sudani, imaze kubona ko abakinnyi ifite nabo bari hasi. Ikeneye gusohoka kugura abakinnyi. Ejo bundi muri mercato ikeneye kugura abakinnyi babishoboye, babibasha, sibyo? Ikatwibutsa ya shampiyona za 2009 ifite ba Ronel Sempre, ifite bariya Abanyahayiti bacaga ku mpande baryana. Kirya gihe twarebwa football tutameze nk'abantu bareba muri sudire. Ariko ubu ngubu ntakubeshye, nubwo zino kipe nyine zije zikatwereka urwego rwacu, ariko zitaraza twarebaga muri sudire, nta shampiyona twari dufite, sibyo? Nta shampiyona twari dufite. Rero igihe kirageze ngo bagire icyo bakora. Shampiyona yacu nibashaka ko ari aho tugera, nibace dukine football. Football ubundi baravuga ngo football ntabwo ari, si mu cyumba ikinirwa, ni mu kibuga, imbere y'amaso y'abantu, imbaga nyarwanda, twe tukareba football, sibyo? Naho ibintu byo kuza gukina ibintu biri kandanda, ntago mbyumva nk'ukuri, ntago mbyumva nk'ukuri. Nibadushakire abasifuzi kuri finale, badushakire abasifuzi babikwiye, yava i Burundi, yava Tanzania, birahagije. Wowe icyo ushaka ni uko bazana umusifuzi utari uwo mu Rwanda, utari aba ari we umunyarwanda. usifura iriya derby ya finale y'igikombe cy'amahoro. Ibyabaye mwarabibonye ejo bundi, ni urugero. Ariko se Nyamashyi, uyu munsi Abuduri ku mukino w'uyu munsi na Gorilla ntabwo yasifuye neza. Ya Abuduru, buriya hari ibintu byinshi najya nkunda kugarukaho. Abuduru n'uriya musifuzi wari uri hano No ku kw'iyi ruhande, côté ya hano, yari umusifuzi wa hano kabiri. kw'ibi byapa bya hano, umusifuzi wa kabiri. Bariya ntago mbasabiye ibintu byinshi, ariko nabakura ku ikarita. Hari ahantu Ukabahanagura neza nabaha burundu. ibihano pe. Umve, nabaha ibihano. Kandi Abuduru ntago ari ubwa mbere abikoze. Njye ntago mbivuga nk'umukunzi wa Rayon Sport, n'umukunzi wa APR wese mwahura yakubwira ngo Yari Abuduru hari amakosi. Yabitubwiye rwose, aravuga ati aba basifuzi barimo baratwangisha football yo mu Rwanda. Just niba yabikubwiye ari umukunzi wa Umu APR yambaye APR, APR rwose. njyewe nkabigarukaho ndi umukunzi wa Rayon Sport, urumva njyewe mba nahanye ibikomere kandi ntagatahanye. Ubundi iyi Gorilla mba nyisezereye ku bitego 2, aggregate y'ibitego 3, kuko hano mba nyiteye 2 biri honnête bigaragara. Ariko ntabwo bikunze nyine, sifure yabaye sifure, wagira ngo yari afite ibintu by'ibifurumba by'ibifaranga mu masogisi, wagira ngo yari afite telefone iri kumuhamagara buri kanya. Yaramaze nk'umwe wavuye muri Mayigeri. Ni izina Hari uwavuye muri ry'Imana. Mayigeri Hari i Huye. ibintu narebaga nkikanga nkavuga, ndetse uriya mujama hari ibintu biri bimuremereye by'amafaranga ari kwikanga ko bituma adazigura. hari ibyo bamuhaye, ati ibi bintu reka bitaza kunkoraho. Ngiye byagezeho ndabyibaza, birancanga pe. Ariko nyine ni football, ariko babihindure. Nyamashye, nyuma yo gusaba ko wenda abasifuzi bo mu Rwanda batakongera gusifura derby, bishoboka ko byakumvwa cyangwa se ntibyumvwe. Biramutse bitumviswe bagakomeza gushyiraho abasifuzi bo mu Rwanda, ntabwo bizabice mu mutwe ugasanga bikuriyemo ko batakaza match yo ku gikombe cy'amahoro? Oya, ntawe ndi wo kuvuga ngo wenda ngo bahite babihindura byihutirwa, ariko bishoboka ku bufasha bwacu, ku busabe bwacu. Erega nitwe ba sportif, sibyo? Dukoresha ingengo y'imari, bro, irenze ibyo dukora muri ino shampiyona, sibyo? Abanyarwanda tuba dukeneye ibyishimo ku mitima yacu. Bibaye byiza rero, niba bashaka kwigarurira imitima y'abakunzi b'Abanyarwanda, nibaduhe ibintu biri oneya, sibyo? Baduhe nyine urubanza rubera ku mugaragaro, kuko gutaha twe tuvuga ngo umusifuzi, ngo linesman, ngo byagenze gutya, bitanabaye. Twebwe ikiri ngombwa ni uguha ubutumwa abakinnyi, sibyo? Niba bitanze kuri ino match, niba baritanze ku zindi, basoje amasezerano, kugira ngo wongererwe amasezerano muri Rayon Sport ntabwo ari ukuryama ngo usinzire, biraharanirwa bro, biraharanirwa, sibyo? Nutitanga mu gitondo urondoka uragenda, kuko Rayon Sport hari benshi bayiciyemo, sibyo? Bigize baregeje, abo baragiye kandi bari abahanga. Rero buri wese yumve ngo kugira ngo yongererwe amasezerano nicyo gihe ni ugutwara igikombe. Niba atakorongera n'amasezerano n'andi makipe hanze, ubona izindi offre, ujye mu ikipe kubera ko yakubonye. Félicitations ku muntu bita Abedi. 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 Uyu munsi yakinye neza. Kandanda, icyo bita kandanda. Yari arimo neza. Umve, yari arimo neza pe. Yashyize kuri match ya Marine mwamuvumeraga ugahera. Oya, nyine match zose, nta match ntago zisa.